Yes, people there are so rekanizere ko meze neze mushize tanukanye mwerereyemo. Twongeye kubazanira nyampinga wacu cyangwa se Miss Heritage hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ishyaka ry'ubwiza 2021 yitwa Ishimwe Sonia, ariko ubu ngubu none mbere y'ukuvuga amazina y'ugomba kubanzaho titire. Ni titire y'ubu ngubu utari banjeho nyine utayibanje kwishyiraho. Mwabipfa ni Miss Ishimwe Sonia. Ndagira ngo asuhuza abanyarwanda ariko mu rurimi rw'igifaransa. Ndagira ngo usuhuza abanyarwanda kuri Yago TV show mu rurimi rw'igifaransa, unabashimire ko bagutoye banakugira icyizere ukaba Miss Heritage. Twagiye. Ok, bonjour, mon nom c'est Sonia Ishimwe, Miss Heritage. Ok, bonjour, mon nom c'est Sonia Ishimwe, je suis la Miss Heritage 2021-2021. Ok, je suis contente d'être ici. Ok. Kubwira abantu bose badukurikiye ngo mukomeze kugira ibihe byiza mu Gifaransa, abadukurikiye barimo kurakira kino kiganiro twabibabwira gute monde tout le monde regarde. Yes, ni tout le monde cyangwa vu nese urashaka kuvuga iki kuri gushimira nese oya abantu bose badukurikiye mukomeze kugira ibihe byiza mu Gifaransa. Umenye Gifaransa gikaze. Ni Ishimwe Sonia nyampinga w'umuco, nibyo? Misi umuco kuko Heritage numva bivuga umuco. Hanyuma turakwakiriye kuri Yago TV show nanone. Murakoze cyane. Kuba wambaye mukita gute ako kantu nyine kandi tsemaga mukitwa gute? Iyi ni sash. Sash. Kuba wambaye iyo sash ubiha agaciro kangana gute? Kuri wowe ubifata gute? Okay, iyi sash rero niza agaciro kenshi cyane kuko Heritage ni umuco. Of course, umuco ni umutima w'igihugu. Rero kuba ndi Miss Umurage cyangwa se Miss Umuco ni iby'agaciro cyane, ni ibintu nishimiye cyane ariko cyane. Ni wowe mukobwa wa mbere twakoranye interview kuri Yago TV show mu bakobwa 37 bose bari bagiye gukorerwa pre-selection kugira ngo havemo 20 bajya bootcamp. Ni wowe mukobwa wa mbere twakoranye interview. Ndagira ngo utubwire kiriya gihe dukorana interview baratubwira guti ikizere ndagifite 100%. Ariko tujye muri reality koko wari ugifite cyango haraho cyageraga kikabura cyakira giye cyegenaye nyifite. Ariko ahantu kijya kikabura niyo twagize muri bootcamp. Iyo twagize muri bootcamp nyine nibwo utangira kubona ibintu byinshi nyine ukabona competition irakomeye. Yes, ariko cyagiye nza hano bwa mbere sha numvaga nyifite 100%. Yego, nta no gushidikanya. Muri bootcamp cyatangiye kugendera he rero bitewe n'iki? Muri bootcamp twese tuba tuba ahantu hamwe tuba dukora ibintu bimwe, mbese ubona competition nyine ukareba abakobwa bakavuga bose ni beza, twagenda mu interview cyangwa se ibintu nyine bisaba kuvuga ukabona bose bavuga neza, ugasa ukabona bose ni abahanga, ukavuga se ubu koko ibintu bizakemuka gute. Umunsi nyirizina, umunsi wa finale, wari umunsi umeze gute kuri wowe? Nabonye mwaragaragazaga impano mbere yuko tubwira wenda uko umunsi wawe wari upanze, impano we wagaragaje ni iyi? Impano nge nagaragaje ni ukubyina amaraba, danse traditionnelle. Ariko ntabwo twazigaragaje ku munsi wa finale, twazigaragaje mbere. Muri bootcamp? Yes, turi muri bootcamp. Noneho bari bazigaragaje kuri finale ya top 3, abari bafite impano nyine niwe batsinze, mbese bari batatu bazerekanye kuri finale. Yego, ariko twebwe twese twarazerekanye turi muri bootcamp. Rero uriya munsi wa finale ntabwo twaryamye, umva ubwoba bwari. Okay, ariko njye nagize ubwoba umunsi ubanziriza wa finale. Turimo kwitegura, nibwo nyine ibintu wabonaga bikomeye ukavuga si umunsi ejo uzarangira. Ariko iyo ibintu byageze utumva nyine wiyakiye, njye nagiye kuri finale nabyakiye, ndavuga nyine bibirize kuba byose ndabyakira, ikamba ryose ndize kuba ndaryakira, n'intaribona it's fine. Nyine numvaga ko ibyo njye ngomba gukorana narabikoze, ahasigaye nayo Imana. Ku munsi wa finale navuga ko nta bwoba bwinshi nari mfite. Wari wamaze kwiyakira, hanyuma intsinzi yawe wayakiriye gute? Kumva baguhamagaye mu bakobwa harya wari wakomeje mu icumi,
kumva kwanza kumva hamagwe mu bakobwa 10 bagomba gukomeza wiyumvise gute shamana ndi naratunguye cyane kuko tubagiye guhamagara top 10 n'umpamagaye ndo gatatu ntabwo nari mbyiteguye pe numvaga bani niwanamamagara bari mpamagaye ntwa 10 cyangwa 9 ariko bampamagaye umutwange utari nyine ntana flyers ntari no kubitekereza njya kumva bavuze nimero yanjye shabyara ntunguye cyane najye no gusubiza ntarabyumva neza kumwe nyine numva subiza ndatambutse kuko iri top 10 yari iteye ubwoba cyane kusha n'ibindi bintu byose top 10 yari iteye ubwoba ariko nyine narishimye navuga ko ngiye nagaruye ubwenge maze gusubiza nibwo nahise nyine nibwo nagarutse ndavuga usko natambutse ariko njye gusubiza bakimara kumpamagara sha sinzana ubwenge bwawe bwari biri pe ubwo icyo gihe rero ubona utambutse muri top 10 intekerezo watangiye kugira zari zihe zari zo ko ushobora kwegukana ikamba ushobora kuba igisonga cyangwa wese uvuga ati ahangeze harabaye hari ibi oya ntabwo navuze ngo yageze nyine byatumye ubwo numva ko hari wenda indi titre ndi buze kusa kubona kuko nyine bampamagaye ndu wa gatatu mita numva ari nkaho nyine icyizere ari cyinshi cyane rero bampamagaye muri top 10 nese ngira icyizere cyinshi nese numva ko nyine nibindi buze gushoboka yego ariko Miss Heritage. Okay, bati namamagara muri top 10 abantu bese bavuga nyine ngo Miss Heritage bese bumva ko nyine ari Miss Heritage bahamagaye ndavuga nyine nanga kubyishiramo kugira ngo ntaza kuribona ntaza kubabara yego kuki bagenzi be bavugaga ibyo bintu ima nuko iyo twaga turimo nko kwitoza dance traditionnelle cyangwa se amaraba nyine bakundaga kubivuga ngo ni ubyina neza ngo ushaje ngo ni uzabona Miss Heritage cyangwa nk'igihe twakoraga igitaramo cy'umuco wenda batubaza ibintu nkabisubiza bakita bavuga nyine washanga umabona nyiza Miss Heritage kuriya kuko iyo muri bootcamp akuniye bagenda batanga amakamba kuba ngo ushobora wumva mbona uzamera gutya mbona uzaba gutya bibakundaga kwimbya ko nyine bajyaho na za Miss Heritage uzi kubyina maraba neza neza yego biterwa n'undi biterwa n'uri kunde ariko ngiye individually mbona mbizi yego warabyize cyangwa ni kubikunda gusa no narabyinaga kera nabyinye kuva kera ndakana gato wabyinaga hehe nabyinaga mu torero ryitwaga inkomeza mihigo mfite nk'imyaka 5 wabiretse ubwungana gute ryari nabiretse ngiye ntangiye kwiga muri interna nibwo nabiretse nyine kumwe ubujya ku ishuri ukagaruka vacances ari ntoya ari ngufi nyine ntubona umwanya wo kujya mu matorero nyine ndabireka ariko wenda nko ku ishuri nkajya mbyina rimwe na rimwe ariko atari cyane nuko kuki wabiretse kuki utabikomeje nuko nyine nabaga ndimo kwiga nawe nigaga muri interna urumva nta kuruntu nayo kuzajya Ujya kumva rero kumva bamwe mu bagombaga gusoma amazina harimo abanyamakuru harimo uwitwa Lukman Nzeyimana harimo uwitwa harya ndabibuka bosera harimo Carmel uwavuga gukoresha igifaransa akaba hano harimo wa mukobwa ukora kuri Kesitu Martina wumva bahamagaye izina ryawe wumvise gute shabya nyine narishimye cyane kuko ni Martin wavuze Miss Heritage nyine byaratinze yavuze ko agevuga Miss Heritage none ahitazamo cya kigoma bajya bashiramo shatye ikintu gitera ubwoba cyane kimara umwanya munini kamera iri gutonda muri twese nyine biteye ubwoba none umukobwa twari twegeranye akajya agira ngo shango ni wowe bagiye guhamagara ariko njye nkanga kumwumva nkavuga yese nyine mfite ubwoba je kumva nyine batavuga nimero 10 yari nimero yanjye narishimye cyane ariko nyine navuga ko kuri kunaonesha kundaga kubimbwira numvaga ake ntago byantunguye cyane ariko narishimye pe ikintu cyese kikuza mu bitekerezo cyari iki ukimara kumva ko bavuze nimero yawe nimero 10 nese numva nese uvuga nyine final title ya Miss Ndayibonye wow ababyeyi imiryango abari bakuri hafi ibyo ari byo byose hari icyo wabatekerejeho cyangwa ntago byize biza vuba oya byaraje nje nibazaga nyine ngiye kuri nge ndishimye ariko nibazaga se
wenda nka mama cyangwa se nka famiye yanjye est-ce que bo barabyishimiye kuko bo bishiragamo ko hehe ko ngomba kuba mise ariko nkajya mbabyine ntibakajya byishamo cyane rero nahise nibaza se est-ce que bo barishimye nicyo kintu cya mbere nahise ntekereza kuko njye kugitanya nayo nishimye ariko mvuganye nabo no bambwiye ko babyishimiye cyane umvaga nyine ngwe nyine icyangombwa ni uko utaviriyemo aho ugiye muri misi ya 2021 wegukanye ikamba rya Miss Heritage haba hari ubushobozi ndetse no kuba umuntu yasubira ngo mwirushanwa mu gihe runaka ashatse wowe uba wumva basubije irushanwa inyuma warisubiramo cyangwa barisubije inyuma cyangwa se niyo batanarisubiza inyuma wenda igihe kikazagira kubareka njye nsubire muri misi ndiye ko nazaba misi none kuko ibyo byose wagiye muri Miss Heritage nasubiramo Kubera iki? Bakubwiye se ngo uzaba Miss nabwo wajye? Ndese babimbwiye. Wewe ndufite nk'ayo makuru. Shabaye bitabaye ntago. Ibitabaye disya ntago undi mwaka byazaba. Nge ntago nasubiramo. Ndufite ntago nasubiramo. Okay. Niki wavuga none uko bakobwa basubiyemo bakabwenda nani ikintu batahanye? Ikintu navuga su nyine gusubiramo. Kujya ngo umuntu asubire mu buryo nuko abari passion yiwe nyine abikunda cyane akumva ko anytime nyine byazakunda rero ko yarasubiye mu nge ni ibintu navuga ko ari courage ni courage nyinshi bagize rero kuba barasubiyemo ntibanabona ikamba kintu ababyana ukwihangana ariko niba yumva ko nyine azahagara mbese abonye ikamba next year azasubiramo nyine ni umuntu wumva ubishaka it's fine bikora ariko njye ntabwo nabikora ariko niba wumva na next year ashaka gusubiramo azasubiremo pe kandi courage cyane okay abantu ushimira uvuga ati bambaye hafi baramfashije ni bande muri no rugendo rwo kugira ngo wegukane ikamba rya Miss Heritage sha navuga ko ari famiye yanjye nshimira cyane n'inshuti Ok, navuga ko muri this period ya Miss Rwanda nabonye inshuti nyinshi cyane nyine abantu benshi baramfashije pe sometimes nibazaga n'uburyo nzabishyura nyine bikandenga ariko ndashimira cyane umuryango wanjye n'inshuti n'abantu bambaye hafi cyane n'abantu bagiye bangira inama zitandukanye baramfashije mu buryo bwose bushoboka n'abantu bose bavotinze for me bantoye yaba abonzi nabo ntazi bose ndabashimira cyane pe kuko iyo uri kubona amavotes ari hejuru bigutera imbaraga nyinshi nyine hagiye ndabonaga nkavuga si uko ko ayo mavotes yose ndi kubona nyine ntatsinda nzagenda gute rero ni ibintu byampaye imbaraga cyane ni ibintu byanteye kuhaje kandi ndabashimira cyane yego hanyuma ikamba ryagutunguye ni irihe muzo batanze yego sana kandebera Miss yarantunguye Miss yarantunguye amahirwe yahaga nde wowe kuko buri muntu abafite umuntu aha amahirwe bitewe nuko muba mumaze kumenyerana muri bootcamp ntabwo navuga ngo ni umuntu umwe nayaherezaga buri munsi nyine birahinduka ariko umuntu n'umuntu nyine uyu munsi ukabona yaba Miss ejo ukabona nyine undi yamuba ntabwo navuga ngo ni umuntu umwe buri munsi nyine byarahindukaga kuki yagutunguye rero impamvu yantunguye ngiye mu bantu natekerezaga nyine numvaga icyo Grace ni umuntu w'umuhanga cyane pe ni umuntu wabanaga neza n'abantu bose nyine ubuntu ubwo njya mbitekereza nkibaza se ubwo kuki ntabitekerezaga kandi byose abyujuje kuko navuga ko Grace abantu byose arabyujuje pe she's perfect ariko sinzi impamvu ntamutekerezaga simbizi pe tubwire nka batatu byibuze wowe watekerezaga bakundaga kugaruka cyane mu maso yawe no mu bitekerezo uvuga ati uyu nguyu yashaka umuntu akundaga kwibwira ko azaba Miss ni Fiona wabaye Miss Photogenic nyine kuko ariwe twakundaga kuba wenda abandi sinzi ukuntu baperformingaga ariko Fiona niwe twakundaga kuba turi kumwe no muri groupe nyine nkabona ukuntu ari sharp ushaka kuvuga Fiona uzaba Miss nyine undi munsi nkabona byahindutse wenda kuko bose ntabwo twaga turi kumwe cyane ntabwo nzi ukuntu baperformingaga hanyuma muri top 3 bariya batatu babahamagara bakajya hariya imbere ibyo ari byose watangiye kuvuga ati sha ahangaha haravamo runaka niwe uri bube Miss ninde wahaga amahirwe cyane muri bariya batatu muri bariya batatu ukuntu nayivuze niko byagenze nyine navuze Grace araba Miss
Amanda we first run up, Witness we second run up, Nicholas and Bivug. Uwagutunguye rero wagaragaye muri batatu ba mbere ninde? Shamuri batatu na muntu antunguye kuko bose nyine bose baperformingaga neza. Witness nabonaga ko azazamo na Amanda. Nyine ni handi ubona ukabona se ko ari benshi wabona imyanya itatu ukabona ni mike cyane ariko mu bantu bose navugaga nabo bazagamo. Bimwe mu bintu byakubereyeho bootcamp udashobora kwibagirwa ni nk'ibihe? Muri bootcamp cyabayemo ibintu byinshi byo gusetsa ariko umunsi wa sport waransekeje cyane. Umunsi wa sport waransekeje cyane hari akavido nyine kahoraga kadusetsa ariko nanone indi minsi nakundaga ni igihe twabaga tuvuye nko kurya tukagenda muri sale abantu bakaririmba abandi bakabyina abantu bakadusetsa nyine byari byiza cyane nanongeye mbikumbura rimwe na rimwe nijoro. Ikintu cyakubangamiye muri bootcamp ni iki? Ni ikintu cyambangamiye ariko nkahita nkimenya ni ukubyuka kare twabyukaga kare cyane pe nini numvaga ari nkaho ndyamye nkahita mbyuka ariko nko mu minsi itatu nahise mbimenyera. Iyo uza kuba uri muri bootcamp ukagira impamvu runaka ituma uva muri bootcamp utageze kuri finale wumva byari kugenda gute kuri wowe? Ese nasanga ni kuzarwara depression wana ngisha sinzi ntabwo nari kuzabyakira kuko umuntu aba yaratanze byinshi cyane kugira ngo agere muri bootcamp biba bigoye cyane pe rero kugeramo ukavamo papasi utanayigezeho ni ibintu bibabaje cyane ariko cyane. Ejo nagiranye ikiganiro na Miss Rwanda ndetse n'ibisonga bye bibiri hari comments z'abantu nabonye zitandukanye. Wowe comment yawe kuri aba batatu comment yawe nk'umuntu mwe muri nari kumwe mu irushanwa ni iyihe ku bijyanye n'uburyo bagaragara uburyo baperforminze mbese ku bijyanye n'ibyo Miss Rwanda igenderaho character brain and beauty ni iki wavuga kuri bano bakobwa? Njye navuga ko iyo team is so perfect mereye kuri Grace. Grace ni umuntu w'umuhanga cyane ni mwiza kandi afite n'umuco kuko nigiye twaga turi kuvuga ku bintu nyine turuka nk'igitaramo cy'umuco cyangwa turi kubyina Grace yarabizi cyane navuga ko ari umuntu wujuje iriya theme ya Miss Rwanda yose. Nabari abandi nabo nyine ibisonga ni byo gufasha Miss of course rero ni team nini cyane kandi iri perfect njye navuga ko bahisemo neza. Abandi batatu bari kuba bavugwa mu majwi uyu munsi kuri wowe wari kuvuga ngo nabo bari perfect ni nk'abandi duha abandi bakobwa batatu bari kuba baravuye mu Miss igisonga n'igisonga uburyo uyu munsi wari kuvuga ngo nabo bari perfect? Njye kuyanjye eshanu kuri bagarukamo sinabikubwiye ko n'undi nabashiragamo ariko wavuze ko Miss yagutunguye. Ntabwo waprecisaga ngo uvuge ngo uyu ngo niwe Miss gusa waravugaga asho nyine mu bantu navuga benshi uyarimo rero bose bagarukagamo ntabwo navuga ngo ni ibintu ngo byantunguye ngo ku buryo ngo nagiye navuga ko hari abandi babasimbura njye mbona nyine bari perfect bariya batatu kandi n'umuntu navugaga bazagamo n'ubundi Amanda mvuga ko azazamo Witness na Grace wenda kubapanga nibyo byagorana ariko kuzamo still bazamo. Okay, ubona kugira impano muri rino rushanwa ry'ubwiza mu Rwanda bifite nk'amanota angahe ku ijana kuba gusa ufite impano? Impano gusa impano gusa urageze kuba muri wowe? Oya yes, kuba muri wowe wifitemo impano wujuje ibyo bindi bisabwa ubwiza umuco ndetse ubwo ni brain character and beauty brain and yes beauty brain and character ubwiza umuco na brain n'ubwenge ukaba ubyuje ariko ukabona afite impano wabonye kugira talent cyangwa kuba ufite impano bifite agaciro kangana gute muri no Miss Rwanda? Okay, ufite ibyo bintu bitatu byose ukaba ufite n'impano nyine ikomeye njye ni ibintu byakweza amanota menshi cyane kuko kugira ngo ube Miss ni ukuba ufite average iri hejuru ntabwo bisaba ngo kuba ufite ubwenge gusa ngo cyangwa ubwiza gusa cyangwa umuco gusa bisaba ko ufite ibyo bitatu byuzuye rero iyo hiyongeyeho n'impano urumva ufite average iri hejuru y'abandi nyine bose
urumva ufite amahirwe menshi yo kuba miss menshi cyane pe ibanga wakoresheje riruta kuba warabyinnye neza wenda ukabyina muri bagenzi be bakabona urabizi cyane irindi banga wakoresheje kugira ngo wenda ube wakwegukana ikamba rya miss yose utekereza ko ari irihe akenge ukuntu ntekereza ubuntekereza yuko wenda bashoboka ba ibintu by'amanota menshi ari igitaramo cy'umuco twakoze muri boot camp kuko nyine hari bazo bagendaga babaza nge ntana nyine ukumva ko ari ibintu bisanzwe nyine ugasubiza umva ko ari ibintu bisanzwe nge kuko nari nzi ibintu byinshi nyine byo gukenyera nibi cyuko nabyinaga na nyine wenda nk'indirimbo za culture ibintu nk'ibyo bamara kubisubiza nyine turangije abantu bahita bambya ngo usuko ngo iki gitaramo ngo nyine ari nk'ibintu bizatanga amanota nyine ntago nge nari mbizi numvaga ari ruturi kwa just for fun ariko nyine abantu barambwiye ngo cya gitaramo nyine ni ikintu ngo bagendeho batanga amanota so I think ko ari kimwe mu bintu byatumye bampeza ya Miss Heritage ni iki wavuga kuko n'amanyemuramaka kagaragaye imbere yanyu kuri finale ikintu nabavugaho nge okay ntago bose bazi neza kuko bagenda bahinduranya ntago tuba twemera ubundi kumenya aba judge tubamenyera hariya kuri pano umunsi wageze rero na icyo navuga suniki nge numva ntago nayiteye ku judge wariwe numvaga ko ubyo aribyo byose yavuze ko hari aba judge bose ngomba kwigaragariza neza rero ntago nitaga cyane ku biri personnel ngo mvuge ngo uyu wapi nyine bose nabafataga kimwe nabafataga muri en général nyine nk'abajije nk'iyo haza ko hari n'abandi nyine bose nayo kubafata kimwe ntago nabitayeho cyane buri umwe harya nyampinga w'umuco ikindi kintu yahawe kitari ikamba ni iki yahawe cyangwa ibihembo yemerewe ibihembo yemerewe ni miliyoni imwe n'ibihumbi 800 yemerewe n'igihe ikindi ni scholarship of course twese twahawe yo ya UK nanone no gufata no igihe nyine yemewe kuzafatanya na Miss Heritage mu buryo bwo gukora ubukangurambaga about culture yego okay igihe reka tugishimire cyane muri iyo miliyoni imwe n'ibihumbi 800 hari icyo wari wabona yego cyangwa hari igihe runaka mwahanye bagomba kuzaba bamaze kugukemurira tuzabivuganaho impamvu nari nkubaje icyo kibazo se urayizi ubwo cyangwa ntago uyizi niyo kugira ngo ugure ntago se kuki uba wumva uburyo wenyine mwana ubu ntago urakira miliyoni imwe n'ibihumbi 800 byawe nzakugurira tuzabyumvikanaho uzambwira okay reka dushimire igihe cyanafashije Miss Rwanda mu bijyanye n'amatora yaba online voting yaba SMS voting igihe cyafashije iri rushanwa cyane kabisa reka tubashimire tubahe credit kabisa hanyuma twizere ko mu minsi iri imbere zongera guhura na Miss Heritage atugurira igihe cyaramaze kwishyura kandi twizere ko igihe kizishyurira ku gihe sibyo ubundi nawe imishinga yawe cyangwa se umushinga ukawushyira mu bikorwa umushinga ubundi wavugaga gute umunyarwanda udukurikiye kano kanya niki agiye kukwitegaho ku bijyanye n'umuco okay nge paje yanjye ntabwo yari about culture ariko kuko of course nahawe iyi title navuga ko icyo nzashyira imbere cyane ni culture nk'uko abanyarwanda benshi banyitezeho nyine kumenyekanisha cyangwa se gushishikariza urubyiruko nyine about culture n'indangagaciro z'umunyarwandakazi ngiye muri plans zanjye nibyo nzibandaho cyane harya ufite imyaka ingahe yego ndanze kuki ukunda kwibaza buri munsi ariko nyibwirira ishimwe soni harya ufite imyaka ingahe ndanze cumi n'umunani cumi n'icyenda birajya mu kiganiro cya mbere ndagira ngo umwibarize ikibazo kitajyanye wenda na kino kiganiro wambwiye ko ukomoka hariya i Rubavu nibyo umuhanzi witwa Kid Gaju uramuzi yego uramuzi umuzi gute umuzi gute se si umusta hari indirimbo ze uzi
Ehe, nyinshi cyane. Urazizi. Hari impano yo kuririmba yo ntayo igira? Shawa yaranyihishe. Ku buryo ashaka kuturimbira bakarimboke. Byaranze. Kid Gaju aramutse wenda arimo kora kino kigano ni nk'iki wamubwira? Aririmba neza. Ubundi yitwa Tornado Boy. Urabizi se? Oya. Yitwa Tornado Boy. Okay, ndabimenye. Eh. Reka ngushimire cyane tugana ku musozo. Hari message wagenera abakobwa bagenzi bawe. Irushanwa ryararangiye ariko mugiye gukomeza gushyira mu bikorwa imishinga yanyu. Abakobwa bifuza kuzaza muri Miss Rwanda 2022. Bakeneye inama zanyu kubera ko mwe mwanyuze mu irushanwa. Bakeneye kugira icyo babigiraho experience. Hari abantu babona muci imbere y'akanama nkemurampaka cyangwa y'aba judge batazi uburyo biriya bintu biba biremereye, batazi uburyo bigoye guhagarara imbere y'abantu benshi ubizi ko si yose irimo kukureba, ntabwo biba byoroshye. Inama yawe kuri abo bakobwa irabiyihe? Ikintu nababwira ku bantu batekereza kuza joininga Miss Rwanda 2022, nababwira icya mbere ni ukubabwira ko ari ide nziza, ko ya step ya mbere yo kwitinyika barayiteye. Ikindi ni ukuntu kubabwira kwitegura, kuko Miss Rwanda ni ikintu, navuga ko ari ikintu kiremereye cyane, ntabwo ari ibintu wakora juste ngo ko wabitekereje ngo ndagiye. Bisaba kuba nyine waricaye ukabitekerezaho, ukabiplaninga, ukajya unareba, ukajya unakompaha n'izindi, nyine ukajya ukompaha n'izindi Miss Rwanda. Nyine nakundaga kubikora cyane nkareba nyine izindi auditions ukuntu zagenze, nkareba Miss Rwanda z'ubushize ukuntu byagendaga. Nyine navuga ko namaze nk'imyaka ibiri nitegura Miss Rwanda. So nababwira bahere ubu bitegura, barebe purpose, barebe theme ya Miss Rwanda ni beauty, brain and culture. Wenda beauty nta kintu kinini uba wagihinduraho, ariko brain and culture ni ibintu wakitoza. Ikintu nababwira rero ni ugutegura, ni ukwitinyuka, kandi bagakomeza kwihesha agaciro, kuko yes, icya mbere ubwiza bwe ntabwo wabuhagije, uri mwiza unihesha agaciro, nibyo biba byiza cyane. Yego, uri mwiza Soni? Yego, wese nabyubona. Ubwiza bupimirwa he cyangwa bubonwa gute? Bubonwa gute? Okay, ntabwo buri wese afite uko areba. Hari umuntu ushobora kubona akabona uri mwiza, undi yakureba akabona utari mwiza. Iyo urebye umuntu ukabona dore amaso yawe ari mwiza. Wow, being proud of yourself is the first key of success. Thank you so much for coming. We wish you good luck. Wish you well in this journey. It's a new chapter. I call it a new chapter, new life. So you're going to face some obstacles. You understand? You will face some obstacles, some challenges. So you should face them and make sure that you penetrate. Kugira ngo ugere hahandi imbere. Thank you so much. Thank you too.